Manager, mwiriwe. Wiriwe Rugimbana. Tugwaye ikaze. Twashaka kumenya ku bibazo biri kugenda bivugwa hanze aha ngaha bijyanye n'ikipe ya Etincelles n'umukinnyi ngo birukanye, ngo bagushinja ko wagize ngo ibyangombwa by'ibihimbano. Ibyo bintu bihagaze bite? Bisobanurira Abanyarwanda. Nagira ngo mubwire ko ibyo ngibyo ni ibinyoma, ndetse ibinyoma byambaye ubusa, kuko ubwanjye ayo makuru nayumvishije ngo hari umukinnyi ngo birukanye, ariko nta nubwo bambwiye ibyo by'ibyangombwa by'ibihimbano, kuko Etincelles bo barampamagaye barambwira ngo umukinnyi ngo dusanze ngo adafite ubushobozi, ngo atari umukinnyi. Ndavuga: se ubushobozi muvuga ni ubuhe, kandi mwaramukoresha igerageza, mwamara kumukoresha igerageza mukemeza yuko ari umukinnyi? Ubu ngubu mumenye ko ari umukinnyi mute, kandi mwaramugerageje, bakaba ari namwe munyihamagarira mukambwira ngo ngwino tumusinyishe? Ubwo se ni umukinnyi w'imyitozo? Mumugerageje mu myitozo, yasinyiye imyitozo cyangwa yasinyiye match? Match zari zagira, shampiyona yari yatangira? Ibyo rero nanjye ubu kugeza ubu aka kanya, uko ubyumva byatangaje niko byanantangaza. Ahubwo njyewe nanasabye n'umukinnyi, byaba byiza tubareze, kuko biriya ni uguhohotera uburenganzira bw'umukinnyi. Ntabwo byari byaba kugira ngo umukinnyi asinyire imyitozo. Umukinnyi asinyira kugira ngo azakinire ikipe imikino ya shampiyona cyangwa indi mikino, ari ikipe isohoka akayikina imikino mpuzamahanga. Hanyuma se wari wumva ku mupira w'amaguru wabaho ku isi, umukinnyi yari yasinya, barangiza bamuhaye amasezerano, bakavuga ngo twirukanye mu myitozo, ngo tubonye udashoboye? Bamubonye batese adashoboye? Bakinnye umukino ananirwa gukina? Icyo nicyo kibazo nanjye mbabajije. Ubu rero kugeza aka kanya ibyo uvuga, ibyo bintu ni ibintu bidafite aho bishingiye, kuko yewe kugeza aka kanya ndavuga ngo nta mukinnyi n'umwe nigeze mfata ngo ngwino ujye gusinya. Naramufashe, ikipe ya Etincelles yasabye umukinnyi, umukinnyi nawe yansaba ikipe, ndabahuza. Maze kubahuza, bamukoresha igerageza ry'iminsi 3, staff technique, umutoza n'abamwungirije n'abafatanyije kuyobora ikipe. Ubwo bemeza ko umukinnyi ashoboye, baranyihamagarira bati: ngwino, umukinnyi wawe twamwemeye. Hanyuma none aha ngaha barambwira ngo umukinnyi ntashoboye, kandi aribo bamugerageje. Hanyuma se nijye wabagiriye mu ntoki no mu mutwe, ndababwira ngo uyu mukinnyi akwiriye gusinya? Nijye wababwiriye mu bwenge se, cyangwa se nijye wababwiriye mu kanwa ngo ngwino umukinnyi asinye? Ibyo rero ni uguhohotera uburenganzira bwe. Wenda hari ikindi gishobora kuba kibyihishe inyuma sinyizi, ariko nabwo ndagikurikirana nkimenye. Naho ibyo kuvuga ngo umukinnyi ngo basanze adashoboye, kandi aribo bamugerageje bakemeza ko ashoboye, ubwo urumva ko ubwo ari urujijo. Ahubwo urumva ko hari ibindi bindi. Ubwo wenda reka ndabikurikirana nyuma icyo bashaka. Ibyangombwa by'ibihimbano? Ibyangombwa by'ibihimbano ntibibaho, kubera yuko na mbere yuko bamusinyisha bareba ibyo byangombwa, babishyira mu mashini, baragenzura, bakora igerageza rye ryo mu kibuga, banakora ibyangombwa, banashyira ibyangombwa bye mu mashini, bareba byose ko bikwiye. Barangije, ubwabo nibo banyihamagariye ubwabo bati: ngwino umukinnyi tumusinyishe. Hanyuma se iyo bavuga ngo umukinnyi ngo basanze udashoboye, hanyuma se nijye wababwiye ngo bamusinyishe, ko aribo bagiye kureba bati: twamugerageje dusanga ari umukinnyi ushoboye, ngwino tumusinyishe? Ibyo rero ngira ngo kuri buri wese arumva ko ibyo ngibyo ni bya bindi bavuga mu Kinyarwanda ngo nguhira mu nzu ntadakubita imitwe. Hari ikindi ubwo wenda bashaka, ariko wenda bafite izindi mpamvu wenda, cyangwa se bafite ibindi bapfuye, nabyo ndabikurikirana mbimenye. Ariko ntibakubwire ngo twasanze umukinnyi adashoboye. Adashoboye se bamukinishije match ya shampiyona yari yatangira ngo babone ko ari umukinnyi udashoboye? Ko yasinyiye gukinira ikipe, ni uwuhe mukino wari wakinwa, ko shampiyona itaratangira? Ubwo ibyo ngibyo ndabifata nkaho ni ukumurenganya, ni no kuryamira uburenganzira bwe. Ahubwo bakwiriye kumwishyura umushahara wose yasinye. Ni igiki gikurikiyeho? Igikurikiyeho aka kanya, umukinnyi ndimo ndavugana nawe, namusabye ko agomba kurega ikipe ya Etincelles, kuko ni ukumuhohotera. Ntabwo yigeze asigira kumwirukana mu myitozo. Hari ibivugwa by'amadolari by'100,000, ngo nibyo byonyine wamuhaye, nibyo? 100,000, numvise babimbaza ngo umukinnyi ngo yavuze yuko ngo super manager ngo wamuhaye amafaranga 100,000, ngo umaze gusinya ngo amafaranga. None se ndagira ngo ngubaze, Rugimba, mwese n'abantu bumva radiyo none aha ngaha n'abantu bagukurikiye, ese uwo mukinnyi ko wumva avuga ko ngo nk'uko babivuga, nta n'ubwo umukinnyi we yabimbye, numvise babivuga ngo nabyumvishe abantu babimbaza, no mu gihe narabisomye ngo ariko ngo bavuze ko ngo super manager ngo yahaye uwo mukinnyi amafaranga 100,000 gusa. Ubwo ubu ngubu nibwo bibutse ko namuhaye amafaranga 100,000, ko batabyibutse icyo gihe igihe nayamuhaga? Hanyuma habaye ikibazo, bagiranye ikibazo, nibwo bibutse ko namuhaye 100,000? Hashize igihe kirekire, hashize igihe kinini dusinya ayo masezerano. Ko tumaze gusinya ayo masezerano mu 100,000, ko atababwiye ati umuntu ampaye 100,000? Ubu nibwo abyibutse, cyangwa se nibwo babyibutse kumuvugira habaye ikibazo, bagiranye ikibazo nawe? Ndabaza icyo kibazo ntibakisubize. Icyo rero cyo nagira ngo mvuge mu by'ukuri. Ndimo ndavugana n'umukinnyi wanjye, tugiye kureba uburyo kugeza ubu aka kanya rwose twashyira iyo kipe mu mategeko ikishyura umukinnyi kuko iramurenganyije, contrat bakayishyura, hanyuma akaba umukinnyi cyangwa se bakamusubiza mu kibuga, bakamusubiza mu bandi, akaba umukinnyi wa Etincelles. Naho ibindi ni akarenganyo. Ibyo byo wumva ngo Super Manager ngo yazanye umukinnyi ngo ntashoboye, ngo yamuriye 100,000, ntabwo ubwira umenya hari izindi mpamvu cyangwa hari ibindi bibazo. Ni kabiri kangahe, kabiri kangahe, kabiri kangahe wumvishije ikipe izana umukinnyi ikamugerageza? Ubu se iyo avunika, ni urugero, iyo avunika akinnye umukino umwe, bari bumbwire nabwo ngo umukinnyi wawe aravunitse, ngo zana amafaranga twamutanzeho? Mu bucuruzi, icyo nagira ngo mbabwire, niba hari ibindi wenda bapfuye mu bucuruzi, ntushobora kunguka utahombye. Iyo uri umucuruzi wemera ko iyo wungutse ubyakira, ariko wanahomba ukavuga uti niyo field cyangwa se niyo sector ndimo, ubucuruzi. Umupira rero w'amaguru w'iki gihe ni ubucuruzi. Bagomba kwakira ko umukinnyi ari umukinnyi wabo, bamwisinyishirije, bamugerageze, hanyuma ibindi ntibongere kubingerekaho. Ibindi numvishije bivugwa ahandi hirya no hino bashaka kuvuga ibintu bidafite shinge na rugero, bya bindi, abo ni abanyamagambo. Njye narabikubwiye, izina ryanjye Super Manager, n'ubu ndongera mbisubiremo, izina ryanjye Super Manager. Hari abazarivuga neza, hari abazarivuga nabi, hari n'abazarivuga kugira ngo bamenyekane nabo ko bavuze Super Manager bamucishije mu kanwa. N'abo bose wumva bavuga ngo Super Manager ngo yatuburiye ikipe, ngo yatuburiye, narayituburiye se? Naragenda babwira ngo tusinyishe umukinnyi mutagerageza? Baramugerageje, baramufata, bamukoresha igerageza. Abari nabo banyihamagarira bati ngwino dusinyishe umukinnyi wawe twamwemeye. Ubwo rero abavuga ngo Super Manager ngo yaratubuye, ngo yarabatubuye, narabatuburiye? Nigeze mbagira mu kanwa ndabavugira ngo ngwino dusinyishe umukinnyi? Nigeze mugerageza njyewe ubwanjye cyangwa niba bamwigeragereje? Ndabasabye rero Abanyarwanda, nawe Rugimbana n'abantu, mujye mwumva ukuri, murebe ukuri, hanyuma ukuri guhagarare nk'ukuri. Murakoze cyane. Hari ibivugwa ko ngo waba ngo nta byangombwa bya Ferwafa ufite, ngo waba uri umuntu aho ngaho gusa ngo w'umuhashyi, ngo urya amafaranga y'abakinnyi gusa, ngo utari n'umwajenti wemewe. Ibyo bintu bimeze bite? Ufite ibyangombwa? Ufite uburenganzira bwo kubimbaza, nabimbaza nzabimusubiza. Abo bose babivuga ni ba bandi bavuga, abo bose ni ba bandi bavuga ibyo batazi. Hari uvuga, urabizi buriya, reka nkubwire, urabyumva nduguya ngo Rugimbana, buriya urabona, buriya iteka nabikubwiye, uri umusitari, umuntu akuvugaho ibintu byinshi. Hari abakuvugaho ibyiza, hari abakuvugaho ibibi. Ntabwo aka kazi naba naragakoze nkageraho ntwara umukinnyi nka Farouk Miya mu Bubiligi muri Anderlecht. Ntabwo naba naragakoze ngo ntware umukinnyi nka Jacques Tuyisenge muri Petro Atletico Rwanda yo muri Angola. Ntabwo naba naragakoze ngo ntware umukinnyi nka Kagere Meddie muri Simba ya Tanzania. Ntabwo naba naragakoze ngo ntware umukinnyi nka Bashunga Buba muri iriya kipe Bandari yo muri Kenya, hanyuma ngo nta byangombwa. Abo bose ubwo abo babivuga nibo banyabwenge kuruta abo bantu bafite ayo makipe yanditse n'ibigo bafite n'amateka ku isi. Uhagaze muri iyihe federasiyo? Nakubwiye. Uhagaze muri iyihe federasiyo? Niyihe federasiyo mukorana? Jewe nkorana na federasiyo hagarara andi mafederasiyo yose. Ngenda umwagenti uzwi na FIFA, ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi. Ibyo kumbaza ngo federasiyo, nabikubwiye, si wowe cyangwa se sabu bafite uburenganzira bwo kumbaza ibyangombwa. Hari ababishinzwe, nibabimbaza nzabibereka. Hanyuma izo ndushyi z'ubwonko ziri aho zivumbura ngo Super Manager arya amafaranga y'abakinnyi, ngo Super Manager arya amafaranga y'abakinnyi, wa mugani wa perezida wa repubulika wacu, bavuye ku magambo bagakora. Perezida yirirwa atubwira ati nimukore, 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 nimureke amagambo, mukore, mushake icyabateza imbere. Abantu bari ku maradiyo, abandi bari hehe, baravuga nk'abo bagashatse icyakora ngo kibateze imbere, gihindure ubuzima. Igihugu cyacu cyadushishikarije gukora tukibeshaho, cyaduhaye uburenganzira, kiduha amahoro, kiduha umutekano, kiravuga kitasigaye dore imiryango irafunguye, mukore, ntawe uzabimira, ntawe uzabahagarara imbere ngo mureke gutera imbere. Ariko umuntu nk'ayaka koze ibimuteza imbere ari hariya arimo aravuga Super Manager, Super Manager, Super Manager. Uvuga Super Manager ntanafite n'amafaranga wenda yamutegesha taxi voiture, arahangana na Super Manager. Aka kanya ugeze ku rwego rwo kuba nabika 100,000,000 muri konti zanjye, bamuva ku bantu nk'abo ngabo. Njye ntabwo nyivugana nabo, ndukuyangu mbaza ibintu bizima rafiki. Abo ngabo b'abanyamashyari ntukagire urwo rafiki yangu. Nta mwanya mfite wo wa mugani wa perezida niwe wavuze ati jya ukora, amagambo yabo azajya asubizwa n'ibikorwa byawe. Nanjye nzajya basubirisha ibikorwa. Asante, murakoze. Super. Utaragenda, ndacyashaka kukubaza ikindi kibazo. Hari ibihuha bihari hano muri uyu mujyi bivuga ko Trump ngo yagukubitiye Musanze, ngo ku buryo ngo ngubu nta affaire nimwe ushobora gukora n'ikipe ya Musanze. Ibyo bintu bikuvugwaho byo urabivugaho iki? Ngo iki? Hari ibihuha bivuga yuko ushobora kuba ngo warakubiswe na Trump, perezida w'ikipe ya Musanze, ngo kugeza kuri ubu ngubu udashobora no gutinyuka kugera kuri stade ya Musanze. Mba nkubwire, nagira ngo unyumve neza. Trump ni perezida w'ikipe ya Musanze, ni jyewe wamuhaye umukinnyi witwa Twizerimana Onesime wayoboye shampiyona y'u Rwanda muri retour, afite ibitego byinshi. Hanyuma se ubwo Trump yankubitiye Musanze cyangwa se twarwanye? Abantu, usibye n'abantu, n'inyamaswa ntizikirwana muri iki gihe tugezemo. Uwo muntu uvuga ibyo ari mu yihe si ya kangahe? Ubwawe uri umuntu wo kubihamya, ubwawe uri umuntu wo kubihamya. Ejo bundi nari i Musanze, ndakwitelefonera, nicaranye na Trump, nicaranye n'abayobozi ba Musanze, nicaranye n'umukinnyi wanjye nabahaye, anshimira ati: "Dore umukinnyi, dore urwego rugezeho." Amamiliyoni 5 yarazisinyiye, miliyoni 5 konte ndagenda nzikuraho, miliyoni 5 nzihabwa na Tuyishimire Placide, arazimpa. Hanyuma se yarankubise ama n'abafana? Super. Ariko barazaze koko. Hanyuma se kereka niba yarandishije ko namuhaye umukinnyi mwiza wayoboye shampiyona muri retour, agatsinda ibitego byinshi, agatsinda ibitego 5 mu mikino 8, nkamuha Sadamu wakase centre zarushije abandi bakinnyi bose. Ndagira ngo nkubwire, Rugimbana, wabyumvishije? Uranyumva? Ndakumva neza. Mbwire n'abandi Banyarwanda bose bankurikiye, ndagira ngo nkubwire ko iteka iteka nabikubwiye ngo igiti cyera imbuto nicyo gishakwa n'abanyamabuye, nicyo giterwa amabuye. Reka bamvuge. Mu Cyongereza baravuga ngo "You cannot be a scandal", I mean, "You cannot be a star without scandal." Ngaho basobanuye mu Kinyarwanda icyo bisobanuye: "You cannot be a star without scandal." Ntabwo ushobora kuba umusitari utavuzweho amaskandare, ibintu bimwe bipfuye, ibindi bikurwanya, ibindi by'amahano. Aha, ntushobora na rimwe na rimwe, ntushobora kuba icyamamare, ntushobora kumenyekana hataje rimwe na rimwe n'inkuru mbi zikuvugwaho. Wabyumvishije? Yego. Ibyo ngibyo rero ni ngombwa ujye uhora ubyiteze, ariko ibikorwa by'umunyakuri iteka bigakomeza bigahagarara. Ariko Rugimba, Yes. natangiye mu mwaka wa 2014 na gatatu, ninjira mu bwagenti neza, niba atari 12. Guhera icyo gihe kugeza n'ubu, ubwo wibaza ko maze gusimbuka imitego ingana iki? Utu rero, utu ngutu ubona ni breakfast, utu ngutu ni breakfast. Breakfast burya ni ikintu ushobora gufungura ukamenya nk'aho nta kintu, rimwe na rimwe ukumva ko nta kintu, ari nk'aho ntacyo umuntu ushyizemo, kubera ko uba utegereje n'ubundi kuza gushyiramo lunch na supper bikomeye. Ibi ni breakfast. Super manager ni super manager. Babishobora se? Byaca mu zihe nzira, mu buhe buryo se? Barabashuka, ntawanshobora. Ni super manager number one mu mupira w'amaguru, isi yose irimo irarebanye. Asante sana, murakoze Abanyarwanda, ndabakunda. Ok, super. Mbere yo kugenda rero, genera ubutumwa abo bantu bakuvugaho ibyo bintu, iryo tangazamakuru ritagusobanukiwe. Gira icyo ubabwira kabisa nk'umwajenti, ugira ubutumwa ubagenera n'icyo kintu cyo kukwibeshyaho kiveho burundu, tugikubure. Aba icyo nabagenera ni uko nibava ibuzimu bajya ibuntu, nibava ibuzimu bajya ibuntu. Ari abo banyamakuru baba bavuga bashaka gusebya izina rya super manager, aho kugira ngo bansebye, nibashake ibyo bakora byabateza imbere, bacreatinge, barebere ku banyamakuru bakora umwuga neza nka Rugimbana Theogene nkawe. Njye sinari nakumva na rimwe wahangara umuntu cyangwa se wavuga umuntu nabuvuga ibintu bifite fact bisobanutse. Barebere ku banyamakuru bavuga ibintu bifite fact bisobanutse, apana gufata ukajya hariya ukahandarika umuntu ukamuvuga ngo urakunda, urashaka ngo usebye izina rye ngo ave mu kibuga. Ntahuze uko yaje mu kibuga ca, uzi inkingi zimufasha ca, ko umubonye ageze aho ageze, uzi uko. Ariko ndashaka kugira ngo nkubaze, niko ye, eh? Reka mbwire ikintu abantu. Buriya wowe uba uvuga uri umwe, uzi ngo urarwanya umuntu cyangwa se umuvuga muri babiri, ariko uwo muntu ashobora kuba afite miliyoni 2 zimuri inyuma, zimuriho. Ushobora no kumukoraho, ushobora no kumuvuga bakagukubitira mu isoko ugenda. Izina twararyubatse kandi twaryubatse neza. Abashaka kurisenyesha amagambo rero nta bikorwa, abo ngabo nagira ngo mbabwire ngo nibo barimo kwisenya. Abo ngabo nibo barimo kwisenya, kuko bazabaza bati: "Twereke wowe ufite icyo wakoreye umupira w'amaguru." Ko Supermanager yafashe Kagere Medi akamutwara muri Simba, agafata Abashunga Buba akaba none ahangaha ari umunyezamu ukomeye w'ikipe ya Rayon Sport, agafata umukinnyi nka Jacques Tuyisenge, agafata, wowe wakoze iki? Nibagira umuntu bazi ibikorwa, bakabwira umuntu bati: "Werekane ibikorwa byawe," abantu bazerekana ibihe bikorwa usibye amagambo? Rero tuve ibuzimu tujye ubuntu kandi dukoreshe ukuri. Ukuri iteka kuratsinda. N'aba ashaka kuvuga ngo turamukura mu kibuga, ngo wakibuga uzijyaho uko nakinjiyemo, ntawankura mu kibuga. Reka reka, byararangiye, byararangiye. Asante sana, byararangiye, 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 ntibishoboka. Mu zihe nzira se? Barabashuka. Sante. Urakoze Super, umugoroba mwiza. Urakoze cyane.